Hello guys, nongeye kubaha ikaze, nizere ko mumeze neza cyane. Mu by'ukuri ni ibyishimo bikomeye cyane kuri mwese mwe mukunda Press Vision Films. Mu by'ukuri ni ibyiciro kuba ugeze kuri iyi video, mbanje kugushimira kuba uneze amatwi muri aka kanya ubu tuvugana. Rero hari agatangazo kari gucaho. Niba uri umu content creator cyangwa se n'undi wese ufite imbuga nkoranyambaga ashaka kuzamura, yahamagara iyo nimero iri muri screen yawe, hanyuma tukabigufashamo, haba kugupushingira tukakugeza ku bandi bantu bakakureba, ibyo nabyo biba bihagije. Mu by'ukuri nawe uri kunyumva kano kanya, niba ushaka kuzamura impano yawe, ushaka gukina filime, hamagara iyo nimero, mu by'ukuri tugufashe ukine filime, hanyuma nawe ubashe kuba nk'abandi, ube icyamamare, hanyuma nawe bakumenye. Mu by'ukuri ibaze ko ufite impano ntuyikoreshe uko bikwiye. Impano yose ufite, ngwino tuyizamure. Icyo ukora weho urandika iyo nimero, tugukinishe filime, turebe ko impano yawe yakura ukaba nk'abandi. Mu by'ukuri koko guys, turabizi ko filime tumaze igihe tutayibaha, ariko mu by'ukuri filime turi kuyikina. Ngiye kubabwira itariki muzayiboneraho kugira ngo mubashe kureba ubutumwa twabateguriye. Mu by'ukuri iyi filime irasohoka muri uku kwa kane kugiye kugeramo ku itariki 15. Mwitegure filime yanyu ya The Homeless Girl. Mu by'ukuri turabizi ko twabatindiye, ariko natwe ntabwo tuba ari twebwe, tuba tugira ngo tubahe ibintu biteguye, ibintu bitavumbukiye. Buriya bajya bavuga ngo aho kugira ngo ukore ibintu byihuse bibi, watinda ugakora ibintu byiza bizashimisha abantu benshi. Rero guys, rero mwebwe icyo tubasaba ni uko mutagomba kudukuraho amaso, mugomba kuyaduhanga kugira ngo tubashe kubaha ibintu byanyu mushaka. Ese niba iyi filime ya The Homeless cyangwa se iriya y'umukire miliyoneri niba byagushimishije, bigaragaza muri comment cyangwa se ushyiremo imitima myinshi cyane, ubwo aho ngaho turamenya ko dutegura neza cyane. Mu by'ukuri koko guys, reka nsoze mbabwira ngo mwitegure ku 15 z'ukwa kane muzabona filime zanyu. Mu by'ukuri iyo filime dushakamo abakinnyi bagiye batandukanye, haba abasore, haba abamama, haba n'abakobwa, inkumi gutyo. Dushaka abakinnyi 20. Rero muri uwo mubare 20 nizere ko nawe urazamo, sibyo? Wowe andika iyo nimero, hanyuma unyandikire kuri WhatsApp, unyandikire bati: "Mfite impano yo gukina filime", hanyuma ndakubwira igikurikiyeho. Murakoze cyane, ni Kiko nk'ibisanzwe, umukameramani wa The Homeless Girl. Murakoze cyane, ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima nk'uko natwe mudukunda. Bariya mwatweretse urukundo rwinshi cyane, natwe reka tubakunde. Ni mu gihe sawa sawa, bye bye.